yesi kaze mwese kuri mu 24 TV reka nongere kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ariko nanone nanabaha ikaze inkuru zacu tugenda tubagezaho zigiye zitandukanye reka rero nongere kubifuriza kugubwa neza aho muri mu bikorwa bigiye bitandukanye reka nongere kubifuriza rero kubeza kubana n'amahoro ya nyagasani mu nkuru zacu tugenda tubategurira zigiye zitandukanye ariko nago nareka gushimira wowe wagize uruhare mu nkuru zacu nago nareka kugushimira wowe wagize uruhare kugira ngo inkuru zacu mu gihe tuba tumaze kuziterekaho ube wabasha kuzikurikira nago ndavuga kubakanze kuri notification mwese reka mbashimire ahantu ari akantu kakazugira ariko reka shimire kandi na buri wese uba wakoze subscribe kuri channel yacu kugira ngo agende abona inkuru zacu gatano kuri gatano muri rusange ubwo mwese rero reka mbashimire kubw'akazi keza mwa mwakoze kandi nabwira cyane ngo muri abantu babagabo cyane rero hanyuma rero reka nze mubwire birambuye rero kubijyanye na misoro reka yibanda cyo nakubwira cyo nuko se yitabye imana si yamaze kwitaba imana rero reka yibanda hanyuma se wa misoro reka yibanda uri kubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yazize iki muri rusange akaba ari urupfu rwababaje abantu benshi cyane abo mu muryango w'uyu mukobwa ariwe Miss Honore Kayibanda ndetse n'umugabo we Mbabazi Jide ndetse n'umugabo we rero Mbabazi Jide baherutse no gusezerana mu mategeko ndetse no gusezerana mu mategeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero gusa igihari cyangwa se icyo nakubwira cyo ngubu ni uko umubyeyi w'uyu mudamu ariwe Miss Mutesi Honore Kayibanda rero atakiriho ni nyakwigendera rero Ladislas Kayibanda akaba rero yamaze kwitaba imana muri rusange nyuma reka mfata akaruhuko gatonze nkubwira byinshi bigiye bitambuye cyangwa se nkuramburire muri rusange bigendanye n'iyi nkuru ese uyu musaza yazize iki muri rusange niki cyamuhitanye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri rusange ubwo mwese rero reka mbaye ikaze hanyuma reka mfata akaruhuko k'amasegonda make cyane hanyuma nze ndambura iyi nkuru ku buryo burambuye reka rero nongere ngaruke muri rusange nyuma nkuramburira ibijyanye n'urupfu rw'uyu nyakwigendera ariwe Ladislas Kayibanda akaba ari se wa Mutesi Kayibanda Aurore hanyuma rero Aurore Mutesi Kayibanda yabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2012 ngira ngo abenshi ngira ngo ibyo bihe murabyibuka akaba rero yapfishije se umubyara mu masaha make ashize uyu mugabo rero akaba yaguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yaguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yishwe n'uburwayi yaramaranye iminsi akabishwe rero n'uburwayi yaramaranye iminsi itari mikeya akaba aribwo rero bwaje kumuhitana muri rusange arimo nyakwigendera kandi akaba yari afite umugore bita Olive Mukazera akaba nawe ari umugore we akaba ari umugore ndetse akaba ari na nyina wa Mutesi Honore Kayibanda hanyuma rero Honore Kayibanda akaba yarerutse gushyira ifoto ku rukuta rwe rwa Instagram ari foto ari kumwe na papa we ubona amufatiye inyuma muzehe rero hanyuma uyu mukobwa amufasha ubona ko ifoto igaragaza urukundo rw'umubyeyi ndetse n'umwana we igaragaza urukundo rw'umubyeyi ndetse n'umwana we hanyuma yari herekejwe n'amagambo agira ati my heart beats love you my papa akaba ari poste rero iri mu rurimi rw'icyongereza hanyuma ashyiraho n'umutima ashyiraho rero kuri iyi poste yaraherutse gushyira ku rukuta rwe rwa Instagram hanyuma tugenekereje mu kinyarwanda atugutera ku mutima wanjye nkunda papa wanjye akaba rero ari amagambo yari yashyizeho ku rukuta rwe rwa Instagram ariko abishyiraho mu rurimi rw'icyongereza ndetse abiherekeresha ifoto nziza urimo uragenda uyibona ifoto ari kumwe n'umubyeyi we hanyuma rero uyu musaza akaba yitabye imana rero nyuma y'igihe kitari gito abonye ubukwe bw'umukobwa we Mutesi Honore Kayibanda ndetse n'umusore bita Mbabazi Jide ubungubu n'umugabo akaba rero barahanye isezerano imbere y'amategeko ku itariki ya 29 Nyakanga umwaka wa 2018 bemeranya kubana ubudahemukirana haba mu byiza ndetse no mu makuba yaba ku ruhande rwa Mutesi Honore Kayibanda ndetse na Mbabazi Jide ariwe mugabo we hanyuma rero ubukwe bw'abangaba bwabaye ku itariki ya 29
2019 rero z'ukwezi kwa karindwi umwaka ushize umwaka wa 2018 urumva ko rero haciyemo igihe umwaka urihiritse bakaba rero barasezeranye imbere y'amategeko bakaba barasezeraniye imbere y'amategeko nk'umugore ndetse n'umugabo bakaba barasezeraniye rero muri leta ya Maine i Portland ari naho batuye kuko batuye Portland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero aba bombi rero bakaba bariyemeje kubana byemejwe n'amategeko ndetse binemewe n'amategeko mu gihe gahunda zikurikira z'ubukwe bwabo zo ntabwo zari zitarajya hagaragara cyangwa se ntabwo ziramenyekana muri rusange icyo nakubwira cyari ku bungubu abana b'umugore n'umugabo bakaba barasezeranye imbere n'amategeko hanyuma muri Gashyantare rero mwaka wa 2018 kandi hagiye havugwa byinshi bigiye bitandukanye nubwo rero abantu batunguwe no kubona amafoto ya Ishide Mbabazi yambika impeta Miss Honore Kayibanda aya mafoto rero yaratunguranye cyane ko abantu nubwo bari bazi ko bakundana ariko nta kimenyetso na kimwe cy'uko bari bagiye kwambikana impeta aba bombi bigeze bagaragaza gusa urukundo rero rwagiye rugaragara cyane rugaragarira buri wese ku mbuga nkoranyambaga z'aba bombi yaba Mbabazi Egide ndetse na Aurore Kayibanda ubukwe bwabo rero bukaba bwaritabiriwe ndetse na Miss Bahati Grace nawe akaba ari umwe mu bitabiriye ubukwe bw'aba ngaba bombi cyo nakubwira cyo Bahati Grace nawe akaba yaranabyaranye umwana n'umwe mu baraperi baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko b'abanyarwanda ariwe K8 Kavuyo ngira ngo abenshi murabizi cyane hanyuma Bahati Grace nawe n'umwe rero mu bitabiriye ubukwe bw'aba bombi yaba Egide ndetse na Aurore hanyuma rero ubungubu Aurore tuvugana akaba ari mu gahinda gakomeye cyane nyuma yo gupfusha umubyeyi we umubyara ariwe se natwe rero twavuga ngo twamwifuriza kugira iruhuko ridashira nka M24 TV ndetse tukifuriza Aurore n'umuryango we gukomeza kwihangana no gukomeza guca muri ibi bihe barimo nubwo ari ibihe bitoroshye ndetse tukabandi bose rero gufata uyu muryango mu mugongo nyuma y'ibihe nk'ibi ngibi biba bitoroshye muri rusange hanyuma rero nibyo nagendaga nkubwira akaba ari byo nagendaga nkugezaho kuri Mutesi Aurore Kayibanda rero ese umubyarira akaba yamaze kwitaba Imana ariwe bita Ladislas Kayibanda rero akaba yamaze kwitaba Imana hanyuma bw'umwese rero reka mbashimire mwese twabanye ariko nkubwira ngo ushobora gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo ubone byinshi bigiye bitandukanye mu byo tugenda tukugezaho ikindi kandi nakubwira cyo nuko ugomba kuba wakora kukantu k'akazogera ubona aho hakurya hanyuma ukaba wagenda ubona inkuru zacu mu gihe tuba tumaze kuzitereka kuri M24 TV aba hariho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye rero ubwo rero icyo ugomba gukora nta kindi ugomba kumenya ibigezweho ugomba kumenya se amakuru arimo aravugwa n'ayahe muri rusange hanyuma nawe ukaba wakwihera ijisho byinshi bigiye bitandukanye mu byo tugenda tugutegurira hano kuri M24 TV muri rusange hanyuma ubwo rero mwese reka nongere mbashimire nanabaha ikaze no mu zindi nkuru turimo tugenda tubategurira ko inkuru zo ziba zihari ku bwinshi ariko ntabwo wakurikira inkuru zacu mu gihe utakoze subscribe ntabwo wakurikira inkuru zacu 5/5 mu gihe utabashije gukanda aho hantu hari akantu k'akazogera abantu rero hari akantu k'akazogera hanyuma ukaba wahita ubu wa mbere mu kuba wabona inkuru zacu direct kabisa mu gihe tuba tumaze kuziterika ikindi kandi ushaka kuduha ibitekerezo ushobora kuduha ibitekerezo byawe uciye muri comment ukaba waduha igitekerezo ikindi kandi ushobora kugira icyo dusaba mu nkuru twazagukorera cyangwa se muzo wifuza twazakugezaho hanyuma tukaba twabigukorera rero kuko abakunzi bacu tubafata nk'abami cyane abakunzi bacu rero tubafata nk'abami ndetse n'abamikazi niyo mpamvu ibyo mudusaba byose tuba tugomba kubibahereza mu rusange nyamara ndimo ndakugezaho rero urupfu rwa Ladislas Kayibanda akaba ari se wa
Aurore Mutesi Kayibanda wamaze kwitaba Imana ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo yamaze kwitaba Imana rero akaba asize umudamu we ari nawe nyina w'uyu mukobwa wigeze kuba Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2012. Umudamu we rero akaba yitwa Olive Mukazera, akaba ari we rero mama wa Aurore Kayibanda muri rusange. Mwese rero reka mbashimire mbabwira nti mukomeze kugira amahoro ya Nyagasa ndetse no guhirwa mu byo mukora byose.